Mwese mukurikiye ikiganiro ubutumwa bukiza amahoro y'Imana abane namwe muri kumwe na Pastor Desire muri iki kiganiro nkuko mumenyereye nagira ngo dusenge mbere yuko twumva ijambo ry'Imana. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo uduhaye ubuntu bwo kumva ijambo ryawe, reka ubane natwe uduhe ibihe byiza nkuko wabiteguye uduhembure mu buryo bwose mu izina rya Yesu. Amen. Nagira ngo dusome mu gitabo c'Ugutegeka kwa kabiri ibice 8 duhere ku murongo wa kabiri. Haravuze ngo kandi ujye wibuka urugendo rwose rwo mu butayu Uwiteka Imana yawe yakuyoboyemo iyi myaka uko ari 40 kugira ngo igucishe bugufi ikugerageze imenye ibyo mu mutima wawe yuko wakwitondera amategeko yayo cyangwa utayitondera. Nuko yagucishije bugufi ikundira ko wicwa n'inzara ikugaburira manu wari utazi na basekuruza banyu batigeze kumenya kugira ngo ikumenyeshe ko umuntu adatungwa n'umutsima gusa ahubwo yuko amagambo yose ava mu kanwa k'Uwiteka ariyo amutunga. Imyenda yawe ntiyagusaziragaho kandi ikirenge cyawe nticabyimbaga muri iyo myaka uko ari 40. Emeza umutima wawe yuko Uwiteka Imana yawe iguhanisha ibihano nk'uko umuntu ahana umwana we. Ujye witondera amategeko y'Uwiteka Imana yawe ugende mu nzira ikuyoboye uyubahe. Amen. Nagira ngo nongere mbahe ikaze mwese mu kiganiro ubutumwa bukiza. Tugiye kwiga impamvu y'Imana kugira ngo iducishe mu butayu cyangwa se itugerageze ni uwuhe mugambi Imana ibifite. Hano turifashisha uru rugero tubonye rw'Abisirayeli aho Imana yabakuye muri Egiputa ibasezeranije ko igiye kubaha igihugu gitema amata n'ubuki. Ibabwira ko izabaha igihugu cyiza kirimo ibintu byose byiza, mbese ibasezeranira ibintu biteye ubwoba umuntu wese yakwifuza. Ariko igitangaje ntabwo Imana yabacishije mu nzira ya hafi bari kugenda vuba bagahita bagera i Kanani, ahubwo Imana yahisemo kubacisha inzira ya kure bazagenda imyaka 40. Mu cyimbo cyo kugenda ibyumweru nka bitatu gusa bagiye imyaka 40. Uru rugendo rwari rugendo rukomeye kandi hano ni nacyo kibazo tujya tugirana n'Imana akenshi. Imana idusezeranije tuba tuzi ko bizaba ijoro rimwe, mbese nagira ngo nkubwire ko hagati yo kugusezeranya no kubisohoza harimo ishure ry'Imana. Imana nikubwira ngo ndakwambitse, ndakugaburiye, ngukoreye ubukwe, ngukoreye ibitangaza, nkuzamuye mu ntera n'ibindi byose Imana igisezeranya abantu bayo, uzamenye ko hagati yo kubivuga no kubisohoza harimo ishure ry'Imana. Umuntu w'Imana akwiye kubanza kwiga kugira ngo nagere i Kanani azakomeze kuramya Imana, Imana izakomeze kuba iya mbere mu buzima bwe bwose. Hano Bibiliya itweretse ko Imana yabihisemo, ibi ni amahitamo y'Imana. Ibitubaho nk'abantu b'Imana murabizi ko ibigeragezo biva ahantu hatatu: kuri Satani, ku miterere yacu, bikava no ku Mana. Ibigeragezo biva kuri Satani iyo dusenze Imana ibikuraho. Bibiliya ivuga ngo intwaro zacu sizo mu buryo bw'umubiri, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga. Dusenye ibihome tugafata mire n'ibitekerezwa mu mitima y'abantu. Imana niguhishurira imigambi ya Satani igiye kukubaho ikazagera ubwo isohora uba warangaye. Ariko iyo utarangaye ugasenga ukaba hafi y'Imana, iyo migambi iratsindwa. Hari n'ibindi bigeragezo nabyo biva ku miterere yacu. Niba uvuga abandi nabo bazakuvuga, niba wanga abandi bazakwanga, niba usengera abandi bazagusengera, niba w'Imana abandi bazakwima, ibyo wabonye ubyibye abandi bazabitwara babikwibye, amaraso ahamagara andi maraso. Hari ibigeragezo biva ku miterere yacu mu by'ukuri bitewe n'uko tuteye n'imyitwarire yacu. Ibyo bigeragezo bikaza bivuye ku miterere yacu, be nibyo bizakugwaho no kuhinduye uko uteye. Hari ibintu byinshi twita ibigeragezo mu by'ukuri bitari ibigeragezo, ahubwo Imana ishaka kugira ngo iduhindure imiterere yacu. Hano uyu munsi nashaka kuvuga ku bigeragezo biva ku Mana. Ibigeragezo biva ku Mana bitandukanye cyane n'ibiva kuri Satani. Kuri Satani ibihava nta nubwo ari ibigeragezo, ni ibishuko, ni ukugira ngo Satani adusubize inyuma, adukoreshe
amakosa, dukora ibyaha, dutsindwe, be nibyo bigukurura bikujyana mu gukiranirwa mu gukora ibyaha. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nidusenga tujye tubwira Imana ngo ntuduhane mu bitwosha ahubwo dukize umubi. Be nibyo bigeragezo akenshi bizana ayo mosha ya Satani aganisha mu gukora ibyaha mu gukiranirwa. Be nibyo ntabwo biva ku Mana. Hanyuma hakaba na ikigeragezo reka iva ku Mana. Be nibyo ntabwo twabyita ibigeragezo, twabyita ishure ry'Imana aho Imana ihitamo mu guhitamo kwayo mu mbaraga zayo ikahitamo kugucisha ahantu utatekereza utigeze utegura kuzanyura. Hashobora kuba mu bukire cyangwa mu bukene, ushobora kuba mu gukundwa cyangwa kwangwa, bishobora kuba mu kubaho cyangwa agasuzuguro, bishobora kuba mu kuzamuka mu ntera cyangwa kumanuka mu ntera, bishobora kuba ari amahoro menshi cyangwa usukagira ibibazo. Ibyo bintu byose bishobora kuba ari inyungu cyangwa ibihombo, ibyo n'ibindi byinshi ntavuze, bikaza umugambi w'Imana muri byo igamije gucisha bugufi umutima wawe, igamije kukunyuza ahantu kugira ngo uyiringire yo yonyine. Inavuze ngo ibi ni amahitamo y'Imana, nta akenshi ntitugisha inama, ahubwo ireba inyungu z'ubugingo mu gihe gikurikiye ikavuga ngo uyu muntu umushize mu ishure nkamwigisha yazavamwo umukozi umpesha icubahiro, yazavamwo umukozi uzankorera neza mu gihe gikurikiyeho. Twebwe iyo bidutunguye akenshi turinuba tukavuga nabi, tukumva ko Imana itwanga, tukabona ko Imana itatwitaho, tukabura urukundo rw'Imana muri ibyo. Rimwe na rimwe umuntu akakubwira ngo Imana iyo yari kuba inkunda ntabwo yari kuba inyujije mu bintu bimeze bitya, ariko twibuke ko no ku mwana wayikunda cyane yemeye ko bamugambanira bakamukugeza bamwishe apfuye ku musaraba, nubwo ataheze mu mva ariko yarahanyuze. Ntekereza ko niba byarabaye ku mwana wayo ntabwo byareka kuba ku bantu nkatwe basanzwe. Hano rero Bibiliya itubwiye ko Abisirayeli bavuye muri Egiputa, Imana ibasezeranije igihugu cyiza, bahaguruka n'abana n'abakecuru n'abasaza bumva ko bagiye mu gihugu cy'isezerano. Ntabwo bigize batekereza ko bazababazwa n'ubutayu nk'ubwo banyuzemo, ntabwo bigize batekereza ko hari inyanja itukura bategereje, ntabwo bigize batekereza ko Imana y'urukundo yabanyuza mu ntambara nk'izo banyuzemo, ntabwo bigize batekereza ko bazabura amazi muri ico gihe cyose, ntabwo bigize batekereza ko ari gihe bazanyura mu bibazo batateguye ko bazanyuramo. Birashoboka ko nawe udukurikiye umunsi aho uriho uranyura ntabwo wigeze utekereza ko ariho uzanyura, ntabwo wigeze utekereza ko uzanyura mu bimeze bityo, ariko nagira ngo nguhumurize, ntabwo kuba unyura mu byo unyuramo ari uko Imana ikwanga. Nakubwiye ngo ni amahitamo yayo, Imana ibihitamo ku muntu wayo kugira ngo imwigishe nka biriya byose twasomye n'ibindi tugiye kureba. Abisirayeli mwibuke ko bari bamaze imyaka 400 muri Egiputa. Mu myaka 400 bari barabayeho ubuzima butandukanye, bamwe barasenze ibigirwamana byo mu Egiputa, abandi barubasha Imana barakiranutse, abandi barabayeho ubuzima bwiza, mbese bagiye babaho ubuzima bwinshi butandukanye. Imana byari ngombwa ku Imana ibigisha kugira ngo Kanani aho bagiye gutura hatazagira umuntu usenga ibigirwamana, hatazagira ingeso z'ubusambanyi zinjiramo, hatazagira ikivunge cy'abanyamahanga kibamo, bizaba ari ishanga ryera abantu Imana yaronse babereyeho guserva ubwami bw'Imana, babereyeho gukora byose kugira ngo ubwami bw'Imana bwamamare. Twibuke isengesho rya Data wa twese riravuga ngo Data wa twese wo mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Hano bishatse kuvuga ko iyi ni inzira umuntu anyuramo yo kwezwa no guhinduka kugeza ubwo azagera ku kigero cy'igihagararo cya Kristo Yesu, akabaho inyota ye, umutwaro we, ibyifuzo agira ari ukugira ngo ubwami bw'Imana kubahwe, ubwami bw'Imana buze, izina ry'Imana ryubahwe, akaberaho guserva ubwami bw'Imana. Hano Bibiliya yatubwiye ngo ntuzibagigwe urugendo wanyuzemwo rw'imyaka 40.
nubwo uru rugendo rwari rubabaje ariko Imana yari ibifitemo inyungu yifuza kubigisha ibintu by'ingenzi kandi bizagira umumaro muri uru rugendo bagiye kunyuramo. Nagira ngo turebe ibintu birindwi Abisirayeli bagomba kwiga muri inzira ijya I Kanani. Muri ibi bintu birindwi, icya mbere Imana yagomba kubigisha kumvira. Kumvira ntabwo biri muri kamere y'umuntu. Kuva Adamu akoze icyaha mu ngobyi ya Edeni, ntabwo kumvira abantu dupfa kubishobora. Kumvira hari abantu uko umuntu ateye, uko umuntu aremye, ubona asa nkaho asa nk'uwigomeka ku mategeko, asa nkaho ari umuntu ushaka kwigenga ku kigero gikabije. No kumana naho ntabwo kumvira ari ibintu bihita biza ko kanya. Mwibuke ko Paul yavuze ngo nigishijwe guhanga no gusonza, kuba muri byinshi no muri bike, muri byose nshobozwa na Kristo umpa imbaraga. Paul niba avuga ko yabyigishijwe, nuko yagomba kubanza kuhanyura kugira ngo abyigishwe, aza bizaba ibintu azi neza, atigishijwe n'abantu gusa, ahubwo bikomoka ku Mana Data, akaba azi ko yigishijwe kumvira biva mu ijuru. Ese ubayeho ubuzima bwumvira? Ese wigishijwe kumvira? Kumvira hano ni uguhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima bwa buri munsi. Niba ijambo ry'Imana rivuga gusenga, dukwiye kwiga gusenga. Niba ijambo ry'Imana rivuga kubabarira, dukwiye kwiga kubabarira n'utadusabye imbabazi. Niba ijambo ry'Imana rivuga gutanga, dukwiye kumenya kwitanga ubwacu, tugatanga n'ibyo dutunze kubw'impamvu y'ubwami bw'Imana. Dukwiye kwiga kwicisha bugufi, tukamenya ubuzima bwi, tugahuza, tugakura ijambo ry'Imana mu nyuguti rigahinduka ubuzima tubaho. Imana yifuza ko tuba abantu bumvira, abantu bumvira Imana. Yesu yaravuze ngo intama zange zumva ijwi ryanjye. Iyo wabaye intama ukigishwa kumvira, iyo shobuja mukuru cyangwa se umwungeri mukuru avuze, ubyumva vuba kandi ukamenya ko ari Imana ivuze, ugahita ushira mu bikorwa icyo Imana ivuganye nawe. Nkubwiza ukuri, utaranyuze muri uru rugendo rw'ubutayu, iri shuri ntabwo warimenya. Ntabwo wamenya kumvira utaranyuze mu butayu. Ntabwo wanyu yandeba abasirikare basanzwe bisi ukuntu bumvira ku kigero kiri hejuru. Ntabwo byashoboka ko umenya kumvira utaratojwe. Ukwiye kuba umuntu yatojwe n'Imana, ukaba warigishijwe guhaga no gusonza, kuba muri byinshi no muri bike, ugashobozwa na Kristo uguhimbaraga. Ese mu bintu byose wize, wigeze wigishwa kumvira? Ubayeho ubuzima bwumvira Imana? Uziko twumvira andi majwi, ariko Imana yavuga ngo ntutinye, ndi kumwe nawe ukumva ntubyumvishe, ntubashe kumvira iryo jwi. Ijwi rikubwira ngo kora iki, nyura hano, ukumva ntiwahita uryumvira ako kanya. Ibi ni ikigaragaza ko dukomoka kuri Adamu, kandi Adamu yarigometse. Iyo kamere yo kwa Adamu turayivukana, ibyo bigatuma duhora twigomeka ku bushake bw'Imana kuko tutazi kumvira Imana. Icya kabiri, bagomba kwigira muri ubu butayu bw'imyaka 40. Nababwiye ko impamvu yabanyujije mu butayu atari uko yabangaga, ahubwo yagira ngo ibatoze bazave mu ishanga ryera abantu Imana yaronse. Umva, bari bamaze imyaka 430 muri Egiputa. Birasa nk'aho imico n'imyifatire, ibintu byinshi byari byarahindutse. Hano bagomba kwigishwa kubaha, cyangwa se Imana yagomba kubacisha bugufi. Bibiliya iravuga muri Petero ngo mwese mukenyere kwicisha bugufi, kuko Imana igwanya bibone, ahubwo abicisha bugufi Imana ikabaha ubuntu. Akavuga ngo mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana, nayo izabashyira hejuru mu gihe gikwiriye. Iri jambo rivuga guca bugufi ntabwo biri muri kamere y'abantu. Abantu uzareba umuntu nubwo yabafatiwe mu ikosa ahita ashaka kuburana, kandi bikomoka kuri Adamu. Adamu yaravuze ngo ntabwo ari njye, ni umugore wampaye. Umugore aravuga ngo ntabwo ari njye, n'inzoka. Ni kamere yo kwa Adamu. Guca bugufi ntabwo biri muri kamere yacu, ni ibintu biva mu ijuru ku muntu yemeye kwigishwa no gutozwa kugira ngo abe ari umuntu uciye bugufi. Twibuke ko no mu mbuto z'umwuka harimo imbuto yitwa guca bugufi.
nagira ngo mbabwize ukuri, iyo hatabayeho guca bugufi habaho gucishwa bugufi. Kubera Abisirayeli basa nkaho bagoye Imana mu butayu, ntabwo Imana yari kubageza i Kanani bakiri mu mutima udatunganye, badafite umutima wigishijwe, ahubwo yahisemo kubacisha mu nzira igoranye kugira ngo ibacishe bugufi, icishe bugufi kamere zabo, icishe bugufi abana babo, abantu urubyiruko rwabo baba ari abantu bubaha Imana baciye bugufi. Niba hari ikintu kitugoye muri iki gihe, ni ukubona abantu baciye bugufi. Imana yakugiriye neza irakugaburira, none umaze kwibagirwa ko abantu basonza. Imana yakugiriye neza ejo bundi irakwambika, umaze kwibagirwa ko hari abantu badafite imyenda yo kwambara. Unezezwa no kubona imyenda ijana mu kabati, hari abantu musengana badafite umwenda bambara. Imana yarakuzamuye irakubakira, uri impfubyi wibagiwe ko ari impfubyi zidafite aho ziba. Imana ikwiye kuguha umutima uciye bugufi, ukamenya ko Imana ari igirira neza abantu bayo. Ibyo Imana yakugaburiye ntuge wenyine ukibuka ko ari abandi bantu bashonje, ukaba ufite umutima uciye bugufi, utuzuye ubwibone. Ikinyuranyo cyo guca bugufi ni ukwishyira hejuru cyangwa se ni ubwibone. Abantu bafite ahari abantu bamwe bafite ubwibone ku kigero giteye ubwoba, bibagiwe neza y'Imana, bibagirwa ko Imana ari icisha bugufi umuntu igashira undi hejuru. Buriya iyo Imana ikubwiye ngo ndakuzamuye, hari undi muntu ibicishiye bugufi, nawe birashoboka kuzacishwa bugufi. Niyo mpamvu niba ikugiriye neza ujye ugenda wicishije bugufi, ibyo bizakubera umugisha. Ndibuka Dawidi yari umuntu aciye bugufi ku kigero kiri hejuru, ni naci Imana yamushimiye. Dawidi ntiyabwo yari umukiranutsi kuruta abandi bantu bose, ahubwo yari afite umutima uciye bugufi. Uzi ko umuntu aba afite izina ryiza mu rusengero cyangwa se mu idini, ibyo bikazatuma ananirwa guca bugufi, akagenda agira ubwibone, ishyira hejuru, akumva ntiyasenga, ntiyaca bugufi ngo yubahe Imana bitewe n'izina afite. Yanakora ibyaha bikamunanira kwihana, kuko atekereza ko umwanya afite atawureka ngo yihane. Ariko guca bugufi ni ikintu cya ngombwa, kuko iyo udaciye bugufi uzacishwa bugufi. Nutaca bugufi, Imana izagushirira mu nzira ibizagucisha bugufi, kandi ibyo birababaza mu gihe wakagombye guca bugufi bikiri kare, Imana ikishima. Imana yagomba kubigisha guca bugufi. Ese ufite umutima uciye bugufi? Ufite umutima uzi kwihana? Ufite umutima umenya amakosa wakoze, cyangwa wumva uri ahantu mu kirere, uzi ko Imana yakugiriye neza, Imana yaguhaye imigisha, Imana yarakuzamuye iguha icyubahiro, ariko ukwiye kwibuka guca bugufi. Hari undi munyacubahiro dufite uri hejuru y'abantu bose, ni Imana. Iyo dukwiye kwicira bugufi twese. Birashoboka kuri shefu w'umuryango ari nawe ukora mu rugo, akaba abantu bose basa nkaho ari bo babeshejeho, nabwo ukwiye guca bugufi, ukamenya ko Imana ari ituma uhaha ukaronka, ari Imana ituma ukora bikagenda neza. Nabwo ukwiye guca bugufi, ugacira bugufi abo mubana, ugacira bugufi abo uyobora mu kazi, ugacira bugufi abo ukuriye, ukamenya ko Imana ikunda umutima uciye bugufi. Ibi nabyo ntabwo umuntu yabyiga adaciye mu butayu, ntabwo umuntu yabyiga Imana itamucishije ahantu hakomeye nko mu butayu. Icya gatatu bagomba kwiga ni ukwitondera amategeko. Nababwiye umuntu uko ateye arasa nkaho yigomeka ku mategeko, ashaka babyita freedom, ariko ntabwo nta nubwo twabyita freedom gusa, ahubwo ni umuntu arasa nkaho ashaka umudendezo, bitari umudendezo ahubwo ari ukwigomeka ku kintu cyose cyitwa itegeko. Mwibuke ko Abisirayeli bari bafite amategeko arenze 600 mu butayu, ariko barayagomeye kugeza ubwo abarenze 1/2 bose bapfiriye mu butayu bazize kwigomeka ku Mana. Imana nta kintu na kimwe itari yarabakoreye, yabatungishije manu batari bazi, nta kibazo cy'imirire mibi kigeze kiba. Imana ku manywa yababera inkingi y'igicu kugira ngo ubushuhe butabica, nijoro ikababera inkingi y'umuriro,
kugira ngo ahantu akari agace karakonja nijoro kugira ngo iyo nkingi y'igice bamara imbeho ariko nanone ibamurikire imyenda bambise umwana yavutse ntabwo yigeze isaza ko gakanzu karakuraga n'umuntu agakura inkweto bambise umwana yavutse yarakuraga n'inkweto zigakura ntibigeze bahindura inkweto imana yabacira inzira mu nyanja itukura ifite ubujyakuzimu burenze metero 2000 imana yabatsindiye Sihori na Ogi barabami bakomeye kiriya gihe imana isenya Yeriko ariko babura umutima uciye bugufi bananirwa kwitondera amategeko y'Imana igihe cyose bahora bigomeka ku mategeko y'Imana kugeza ubwo bicuriye nikimasa bakakiramya bakagisenga bakavuga ngo niyo mana yabakuye mu gihugu cha Egiputa nagira ngo mbibutse ko muri iki kiganiro ubutumwa bukiza turiho turiga impamvu Imana yacisha Abisirayeli mu butayu kwarukira ngo ibigishe kumvira kubaha cyangwa se ibacishe bugufi hanyuma ibigishe kwitondera amategeko Imana yadutegetse ibintu byinshi tugomba gukurikiza ariko dukwiye kubikora duciye bugufi ariko tukitondera amategeko y'Imana indi mpamvu ya kane kwarukira ngo ibakure mu kivange cy'abanyamahanga mu myaka 430 bari bararongoye abanyegiputakazi bari barabashakanye hagati yabo harimo abanyegiputa babikundiye bahagurukana nabo kandi abo bantu bose ntabwo Imana yashaka ko bazinjira Kanani kubera iki Imana yanga ko bazagerayo bakigisha Abisirayeli gusenga ibigirwamana kandi Imana yanga ibigirwamana ku kigero kiri hejuru hano nkwibutse ko iyo tuvuze ibigirwamana nturebe bya bindi bamanika ku mihanda ahubwo wibuke ko ikintu cyose ukunda kuruta uko ukunda Imana ni ikigirwamana ikintu cyose wumva ko kitariho nawe utabaho ni ikigirwamana ikintu cyose uha umwanya munini kuruta uwo ushobora guha Imana naco ni ikigirwamana Imana yagira ngo ibakure mu kivange cy'abanyamahanga nagira ngo mbibutse ko iyo dukijijwe tuvuye muri Egiputa ingeso za kamere turazihagurukana muri urugendo rw'ubutayu nibwo tugenda duhinduka ku ngeso za kamere kugeza ubwo tuzahinduka tukaba ab'Imana ishaka ko tubabo nagira ngo nkubaze ese wa ukora Kariste kingeso wahagurukanye ukizwa wa Kristo umwami n'umukiza wari ufite ingeso mbi zingahe ubu se hasigaye zingahe uzi ko umurimbyi aririmbye ngo ingeso za wa mubizihora zishaka kubyuka uzirimbure uzice pe mpore nihariwe n'ibya Yesu uzi ko arundi yaririmbye ngo ngerageze uko nshoboye kwibuza inama z'ibyaha nkajya mbyibonamo aravuga ngo buri munsi ujye umbonezo uzi ko Pawulo yageze igihe agataka akavuga ngo shaka gukora icizi kibi kikantanga imbere iki binanga kikaba arisho nkora kugeza ubwo avuga ngo umubiri ntera gukora ibyaha nzawukizwa n'iki hepfo yibuka ko iduha gukira ku bwa Kristo Yesu ashima Imana ko muri Kristo ariho honyene tubasha gukirira yagira ngo ibakure mu kivange cy'abanyamahanga dukizwa hari ingeso twahagurukanye Imana itakwemera ko zikomeza kuba mu buzima bwacu reganangira ngo nkwibutse kuri urusengero rw'Imana niba Yesu atarihanganiye abacururiza mu rusengero rw'i Yerusalemu agasohora ibintu byose akavuga ngo inzu ya data niyo gusengeramo ntabwo azihanganira ingeso twabitse mu mibiri yacu kandi iyo mibiri nayo ari insengero z'umwuka wera izo nazo yifuza ko zisohoka izo ngeso nazo yifuza ko zikira yifuza ko zivamo hanyuma urusengero rwa data wa twese hakaba ahantu ho kuramiriza Imana hoho nyene nta kindi kintu kirimo yagira ngo abakuremo ikivange cy'abanyamahanga ikindi cya Imana yashaka kubigisha yagira ngo ibigishe ko umuntu adatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'ijambo ry'Imana hano twibuke ko ari ikintu gikomeye Imana mu kugira neza kwayo yabashakiye umutsima uri speciale manu bisobanuye ngo iki niki manu wayijyaga uyu munsi iyo uri yeje ugasanga ukumvira atandukanye nta muntu yigeze arambirwa na manu ahubwo yarimo intungamubiri zose harimo vitamini zose nta kintu na kimwe cyari kibuzemo ariko nanone barayanze baravuga ngo bashaka inyama kandi Imana yabahaye umutsima utetse neza ariko mutekereze kugira neza kw'Imana ubusiza kubaha nk'ibitoke bidahase
bari kubona amakamyo byikorera abantu bageze kuri miliyoni ebyiri bari kubona amakamyo yikorera ibitoki cyangwa se ibirayi bibahagije ese niyaboneka ibishingwe bari kubibikaye ese ko bari mu rugendo rukomeza bari kuzabona umwanya wo guhata ibyo birayi no guteka n'ibindi byose mu byukuri Imana yabatungishije umutsima uteye ubwoba ibyo byasobanura Kristo kuko yaravuze ngo ni ngiye mutsima w'ubugingo unjya azaba hiteka ryose mwibuke ko iryo jambo ryasitaje abayahudi kuko bumvaga bo bashaka imitsima isanzwe ijyanye n'iby'umubiri ntibashake kujya umutsima w'ubugingo ese wibutse ku ijambo ry'Imana ari umutsima w'ubugingo ese ujya wibuka gusoma bibiliya wibuka guhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima baho bwa buri munsi ese ujya wibuka ko Kristo ari we mutsima utera imbaraga hano yagira ngo ibigishe ko umuntu adatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Imana Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe kugira ngo ikwigishe kwitondera amategeko ikwigishe ko umuntu adatungwa n'umutsima atungwa n'ijambo ry'Imana yego urakora urahembwa Imana iguha umugisha ni byiza ariko wibuke ko umuntu adatungwa n'umushahara gusa atungwa n'umugisha w'Imana Imana idashizemo umugisha wayo byakugora kurangiza ukwezi byakunanira rwose Imana idashizemo umugisha wayo hari n'abadakora nabo Imana ishaka ubugi batunga hano bishatse kuvuga ko ntabwo dukwiye kwiringira stoke cyangwa se dufite kuri konte cyangwa se indi mitungo dufite Imana yifuza umuntu yigarukaho buri munsi Imana yifuza umuntu uyibwira ngo wakoze kungaburira wakoze kundinda wakoze ndazirikana ko ibi byose biva kuri wowe Abayuda bakora umunsi mukuru buri wa gatanu ubanziriza isabato bagashimira Imana ko yabahaye ibyo kurya icumweru cyose iyo babajije barakubwira ngo twe tuba mu butayu kuba duhinga tukeza tugasagurira amahanga tuzi ko ari Imana ibikora nta zindi mbaraga na zimwe zatuma umuntu ahinga mu butayu akeza usibye Imana ishobora gukora ibyo bitangaza byonyine ese twe niko dutekereza ahubwo iyo tumaze gukira no gutera imbere no kuzamuka mu ntera no kugira byinshi ahubwo ha kugira ngo turamye Imana yabiduhaye ahubwo nibyo turamya tugahora turi busy umwanya wacu wose tukawumarira muri bya bindi Imana yaduhaye kugeza ubwo Imana ibura umwanya mu buzima bwacu mwibuke ko Yesu yigeze avuga ngo ingunzu zifite imyobo ibiguruka bifite ibyari ariko umwana w'umuntu ntafite arambi ku musaya kuko yavuze aya magambo nuko abantu bari baraburiye Imana umwanya nicyo cazanye Yesu nagira ngo nkwibutse ko mu byo ukora byose mu kazi kenshi ufite Imana ikwiye kuba iya mbere business yawe ikakurikiraho umuryango wawe ugakurikiraho n'ibindi byose bigakurikiraho ariko Imana yafashe umwanya wa mbere mu buzima bwawe ikindi Imana yagira ngo ibigishe kwizera kubaho ubuzima bwo kwizera iyo dusomye Abaheburayo 11 tubona intwari zo kwizera ahavuga ngo runaka yarizeye Imana ibimubaraho nko gukiranuka ubwo ni Aburahamu n'abandi ba Enoki barizeye n'abandi n'Abisirayeli nabo bagomba kwigishwa kubaho ubuzima bwo kwizera abantu benshi ntabwo babaho ubuzima bwo kwizera ahubwo satana duteza amaganya y'isi tugahora dutewe ubwoba n'ejo hazaza tukabaho tudafite Imana icyizere ariko Imana yifuza ko tubaho ubuzima bwo kwizera ese ubaho ubuzima bwo kwizera ese wizeye Imana mu buzima bwa buri munsi uzi ko abantu batinya abaruzi cyane kubera kubwo kutizera yega abaruzi barahaba ariko ukwiye kwizera Imana ikurinda Imana ni ikurindira umutekano Imana iri mu ruhande rwawe mubisha ntawe Imana niwe niyo murengezi wawe izakubera Imana muri byose uramutse uyiringiye nta ciza na kimwe izakwima ukwiye gufata umwanya wa mbere ukabaho ubuzima bwo kwizera kandi Imana izagufasha muri byose umukiranutsi azabeshwaho no kwizera kandi utizera ntabasha kunezeza Imana kuko Imana yifuza ko abantu babaho ubuzima bwo kwizera birantangaza ukuntu ibindi bintu byose tubyizera ariko byagera ku kwizera Imana bikatunanira ntekereza nk'umuntu yabyuka akavuga ngo ntabwo ndi bwinjire mu nzu kuko sinizeye uwayubatse ntabwo ndi bujye mu modoka kuko sinzi niba shoferi afite permis yiga sinari impari ntabwo ndi bufungure kuko abateguye amafunguro simbizeye mbese uwo muntu yakwirigwaye niba nta muntu n'umwe wizeye
none ikinyuranyo biratangaje ko abantu tubizera tukizera ibyo bakora n'ibyo bakoze n'ibyo bakoze tudahari ugafata moto ukagenda utazi niba umotari agwara ni afite n'ubugwayi bwihariye ukumvura byizeye gusa ko ari umushoferi mwiza mukagenda ariko Imana yo ntuyizere ukwiye kubaho ubuzima bwo kwizera ukwiye kwizera ntiwizere ubwenge bwawe gusa ntiwizere imbaraga zawe ntiwizere imigisha Imana yaguhaye ntiwizere ubutunzi bwawe gusa ahubwo ukizera kw'Imana ari itanga umugisha ukizera kw'Imana ari igira neza igafata umwanya wa mbere mu mibereho yawe icya nyuma cy'akarindwi Imana yagira ngo ibigishe ko ariyo ishobora kubagwanira intambara turabizi ku Imana igirwanira abantu bayo turibuka ukuntu Imana yagwaniye Dawidi ikamutsindira Goliyati turibuka ukuntu Abisirayeli Imana yabatsindiye Yeriko cyari gikuta gikomeye ikabatsindira n'amoko menshi iratuye Kanani ikabaha igihugu iyo mana irashagwanira abantu bayo iyo mana irashara umutabazi ku bantu bayiringi iyo mana irashara umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba niba Imana iri mu ruhande rwawe mubisha ntawe ukomeze kuyiringira kandi ni Imana itugwanira intambara yerega burya Imana ikweretse intambara zose itugwanira wahahamuka ahubwo Imana iraduhisha Imana bimwe ntibitwereka ibikuraho itana bitubwiye itugwanira intambara wari kuba waragikoze impanuka nyinshi cyangwa se wari kuba warapfuye cyangwa se hari ibindi byinshi byari kuba byarakubayeho ineza y'Imana ni ikurinze wowe dukurikiye mu kiganiro ubutumwa bukiza nagira ngo nkwibutse ko Imana irashaka gukunda ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe n'ukomeza kuyiringira nta ciza na kimwe izakwima Imana iguha umugisha we warukurikiye ikiganiro ubutumwa bukiza twariho turareba impamvu y'Imana ituma Imana icisha abisirayeli mu butayu kwari kugira ngo ibigishe kumvira kubaha cyangwa si bacishe bugufi kwitondera amategeko kugira ngo ibakuremo ikivange Imana yagira ngo ibigishe ko umuntu adatungwa n'umutsima gusa atungwa n'ijambo ry'Imana Imana yagira ngo ibigishe kwizera kandi Imana yagira ngo ibereke ko ariyo ishobora kubagwanira intambara ikabatsindira Imana ibaho umugisha nagira ngo dusengane n'umuntu ubishaka yumva ari cyashaka kuvugana n'Imana cyangwa se umwuka wari yashavuganye nawe akaba ashaka guha ubuzima bwa Yesu cyangwa ashaka gusaba Imana imbaraga kugira ngo ibi bintu byose abashe kubyigishwa nagira ngo nsoze nkubwira ko ubutayu urimo buzarangira ni warangiza kwiga ibi byose umunsi warangije kwiga ibi byose Imana izagukura mu butayu urimo ikugeze mu gihugu cy'amasezerano izasohoza imigambi myiza yose ku buzima bwawe reka dusenge Data mu izina rya Yesu ngushimiye abantu bose bakurikije ijambo ryawe fasha buri wese nkuko akwiringiye kandi imigambi yawe myiza ikomereze mu mitima ya buri wese ndasenze kugira ngo imbaraga zawe zikore imirimo itangaje abasubiye inyuma bagarure mu rukundo rwawe ndasenze kugira ngo abatarakumenya ubandike mu gitabo cy'ubugingo kuko bahisemo kuguha ubuzima bwabo kandi abari mu bigeragezo bitandukanye bigeranywa n'ubu butayu bigishe kumvira no kubaha mu izina rya Yesu Kristo ibitava ku bushake bwawe byose bitsindwe mu buzima bw'abana b'Imana uzabukoze ndasenze kugira ngo abadukurikiye barantu batandukanye muri gereza bagwaye bafite ibigeragezo bitandukanye ubabere igisubizo warindisha ubuntu bwawe n'imbaraga zawe urakoze ijambo ryawe rikomeze umurimo waryo mu mitima yabo yabaryumvise mu izina rya Yesu amen mwari kumwe na Pastor Desire mu kiganiro ubutumwa bukiza mutegurirwa mukanagezwaho n'agakiza akadomo.org niba ushaka gusengerwa by'umwihariko cyangwa se kugisha inama waduhamagara kuri telefone igendanwa 07/788/2984 07/788/2984 hanyuma dukorera hafi ya DPR mu Gatenga ni dukora isana mitima mahugugo atandukanye dukora ibiterane byivuga butumwa mu Rwanda no mu mahanga niba ushaka kugirwa inama cyangwa se ukeneye sana mitima gukira imvune zo mu mutima
wadusanga tukakugira inama. Imana ibahe umugisha, mukomeze munogegwe n'ibiganiro bisha kugakiza akadomo org. Imana ikomeze kubahaza ibyiza. Amen.